Nibyo na makuru twongeye kwinjiramo neza mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ku mirongo imbere ku rugamba turaza guhera neza Masisi ku izone hariho abajenerali bagera kuri babiri ariwe General Nyasi ndetse na General Kabido bakoze inama rukokoma guhera ku tariki ya 27 ubundi bagategura operasiyo z'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba zikomeje gutera mu mvuto abarwanyi ba M23 ibyo byose muzi neza ko ari abazarendo bakomeje guhabya bikomeye no guhana ingabo za M23 ku mirongo imbere ku rugamba turaje tubigarukeho bimwe birimo kugenda bigaragara mu bice birimo za Nyamitaba urugamba rwongeye kubura M23 gishaka kongera kwisubiza ku gace ubu kari kugenzurwa n'abazarendo ingabo z'abarundi hejuru cyane zongera guta muri ambush ikomeye cyane abarwanyi ba M23 babahujije hepfo hejuru ubu babuzeho nayo bamira si ibyo gusa ariko nanone kuri urundi ruhande turaza kugaruka ku nama rukokoma n'ubundi yaje guhuza incabwenge gisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo n'abaminisitiri harimo minisitiri wa defense yewe ku bigendanye n'urugamba byo bikomeje kuba ibindi imyanzuro yaba yafatiwe aba M23 umwanzuro nakuka ndetse ngo baganire no ku bibazo by'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo byakomeje kumvikana ko M23 ingabo zayo umunsi ku munsi zikomeje kwiyongera muri ubutaka bwa Kongo amakuru agera kuri command post z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo muri technology hambaye mu cyogajuru bivugwa neza ko cyoherejwe mu kirere ndetse ngo ubufatanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari n'andi makuru y'ingenzi ku mirongo imbere ku rugamba yaba yagiye hanze uko birimo kugenda kugira ngo abasirikare bave mu gihugu cy'u Rwanda bingizwa mu gihugu cya Uganda mu rwego rwo kugira ngo bayobye uburari ibyo byose byongeye kumvikana n'ubusesenguzi bwimbitse bukomeje kugenda ugarukaho kuri razo sosiyo natwe turi buze kurambura akantu ku kandi tudaca ku ruhande si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri teritwari ya Rubero aho hose turaje tukugeza wa update ku mirongo imbere ku rugamba kongeye kubatumira abakunzi bakadasohoka mu bice muherereye mu byose haba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu murongo mugari w'amakuru agezweho mwibuke kudushyigikira mukanda like ni subscribe ubundi tujye tubana mu mabara yose umunsi ku munsi mu makuru akubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi ku rwego mpuzamahanga nibyo koko ibintu byabanye imberenge bikomeye cyane ingabo za M23 ndetse uko bukeye n'uko bwije niko bikomeje kugenda biba bibi kurusha aho ni muri Repubulika Demokarasi ya Kongo muri ubutaka kwinjiye neza dutangirira muri operasiyo yatangiriye Masisi ku izone wagapangura urugamba rw'injyana muntu nyuma y'ibindi bikorwa n'ubundi byumvikanaga muri Repubulika Demokarasi ya Kongo birimo imyiteguro ihambaye yo kurimbuza neza ingabo za M23 mu kubereka neza ko ubutegetsi bwa Kongo budafite imikino ibya mbere mu bitero biremereye cyane byatangiye kumvikana ndetse mu bimwe byatangiye kugenda bibagaragaza bo banyabo nyuma yo kuwafatira abasirikare bageze kuri 32 ubu bose ngo bari mu mvuto barimo kubazwa bikomeye cyane n'ubutegetsi bwa Félix Antoine Tshisekedi aho na etamajuri y'igisirikare ngo bakabafungishijwe neza ibyuma by'ikoranabuhanga bigezweho na wabacika bya nyabyo ubundi abakomando bihariye bazwiho neza ibyo kubaza amakuru y'ingenzi abasirikare bene wabo bose bakaba bari kuyabakuramo ibyo byose bikomeje gushira hanze nanone iby'amabanga akomeye cyane ya M23 kugeza nubwo amwe yatangiye kugenda gisorwa n'ikinyamakuru Tazama cyane kiramo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo yatangiye neza kwifatisha ku munwa bamwe mu banyekongo bari muri ubutaka bari barizeye ibikorwa bya M23 bakizezwa bikomeye cyane binyuzwe muri propaganda zagiye zinyuzwa mu bitangazamakuru byiswe razo sosiyo ariko nanone tutisimbye mu magambo reka duhere muri operasiyo uko yatangiye neza ni abazarendo abasirikare bakuru bazwi yewe ku mirongo imbere ku rugamba ndetse ngo bafite n'ubushobozi na wundi ni Anyasi n'uwita General Kabido neza bahurira Masisi ku izone mu banga rikomeye
nyuma y'igihe kinini n'ubundi biga ikintu kijyanye na tere muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yewe bikavugwa neza ko bavuguruye byinshi mu basirikare b'abazarendo, basaga nkaho bafite akavuyo bagahabwa inifomo, ibikoresho bikaba birimo kubageraho ku gihe, ikintu kijyanye n'amafaranga bakaba baramenye neza uko bagenda bayabagabana umunsi ku munsi. Ibyo byose bikomeje kuvugwa nyuma y'uko rezilita nziza ku bigendanye no ku mirongo imbere ku rugamba zikomeje kuberekana neza ko bisubiyeho, ndetse ngo barimo guhesha ishema bikomeye cyane igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bundi buryo. Yewe bashobora kugarurira ikintu cyiswe abaturage icyizere muri ubutaka bwa Kongo. Abo bose biyemeje kugaranira Repubulika Demokarasi ya Kongo, kuko se babona igihugu cyabo kitakara mu maboko y'abandi bantu, yewe amaboko atari meza ku rundi ruhande. Aho ni operasiyo yatangiriye neza neza Masisi, aho bita Nyamitaba. Bya bindi nababwiraga ko ingabo za M23 zakubituye aho, yewe akaza kubaho n'agaco k'ingabo z'Abarundi mu gihe basubizwaga inyuma. Yewe bivuga neza ko ari abazarendo bashaka kubatamo nk'uko bari babipanze bya nyabyo, ndetse indege nyuma y'uko yikojeje ibicu bazengurutswe n'ubundi n'amashini gani sa zindi zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba, zimwe zitarimo kumenyekana amazina yazo, ibisasu byinshi cyane, amamini yongera kubaturikana bakabavana muri ako gace. Bikavugwa neza ko ingabo za koalisiyo ya FARDC zahagenzuraga akantu ku kandi. Ibyo ngaho bidahagije, kuri uyu munsi ahagana saa tatu z'amanywa neza neza kuri itariki ya 9 ukwezi kwa 9, ingabo za M23 zongeye ziri kusanya mu buryo bukomeye muzishaka kwihorera yewe kuri aba bazarendo. Ariko nanone basanga neza neza ishyamba uko barisize ariko rikitari, ngo ntabwo ryari ryeru, bari babateguriye surprise gusa, yewe ngo ibintu byari bicika. Aho bivugwa neza ko bakinjira n'akavuyo kose mu guhubuka gukomeye, yewe aba mbere bagera kuri 7 baze neza ngo bashaka gutanga amakuru y'ingenzi ku bigendanye naho M23 ngo ishaka. Aho neza ibipimo byabo basirikare b'abazarendo binjiye ngo baturikanwa na mini bya nyabyo, bose bahita basiga ubuzima. Ariko ibyo nkaho bidahagije, abandi ngo mu guhubuka gukomeye cyane bahita bakirizwa ikintu cyiswe imbunda ya moto yari mu birindiro rwagati, abandi neza neza abasnipers hejuru mu biti, barangije bagenda babomora umutwe umwe ku wundi. Bivugwa neza ko abasirikare babarirwa muri 29 bose basize ubuzima muri iyo mirwano ikomeye. Ubu isomo rindi rihawe abarwanyi ba M23 basubira inyuma batumva batanabona. Ibyo nkaho bidahagije, mu bice bitandukanye byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo naho imirwano yakomezaga. Reka twerekeze muri territoire ya Rubero aho bita Kirumba. Ingabo za FARDC zakoze akazi gakomeye zibiza icyuya bikomeye cyane ingabo za M23 muzashakaga gufata kano gace. Ariko nanone ngo ibi bibaye nyuma y'uko ngo zadeployinze ikintu cyiswe amafuso menshi y'abasirikare, bikongera kugaragazwa neza ko yewe ngo ibintu byaba byahindutse, intambara rukokoma y'umuriro yakumvikana hano, ndetse ngo baha amahirwe menshi ingabo za M23. Ibyo byose byatunguranye cyane, ibyo bari biteze nari byo byabonwe nk'uko ku mirongo imbere ku rugamba abanyamakuru bari bahere muri ibyo bice babitangaje. Bavuze neza ko ingabo za FARDC zashinze ukw'inyuma zihagararaho mu buryo bukomeye, ubundi amabombe menshi, ikintu cyiswe indege za tekinoloji zitarimo guhuma, drone muri surveillance zirongera zikoze ibicu mu birindiro bya M23 mu gihe bateraga ibya FARDC, nako babahindukiranaga bya nyabyo, ibyabo nabyo babyatse umuriro. Ubundi bose buzwa hasi hejuru, batangira gutakaza ubwenge, bamwe batangira guhunga bya nyabyo ngo amasasu yari menshi, ikintu cyiswe imbunda za AK-47 zarashe, ngo ubundi hose muri ruraka imbunda zirashuha bya nyabyo, ngo hitabazwa amabombe. Naho ibyo bidahagije,
ngo bari basa nkaho babateguriye neza ikintu cyiswe imitego ikomeye cyane. Ingabo za M23 ngaba mbere bagera muri 19 bahaguye, abandi bose bagira ubwoba barirukanka basubira inyuma kibunoma amaguru, abandi barengera mu ngo z'abaturage. Ni operasiyo yatangiye neza neza ngo abandi basirikare bigize abamotari inasi za FDC ngo bacunze akantu ku kandi ngo amakuru y'ingenzi bari bafite neza n'ibigendanye n'uko M23 ngo ishobora kugenda yataka bya nyabyo ngo bari babyiteguye, akaba ariyo mpamvu ngo byabakomeranye cyane ku bigendanye no ku mirongo y'imbere ku rugamba. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, ni mu masaha make ashize ingabo za M23 zongerwa gukubita inshuro aho mu birindiro byabo muri Nyirangongo. Iki kibaya bakomeje kubagira neza neza irimbi ry'aba M23 mu gihe umunsi ku munsi hakomeje kumvikana iby'inkuru zitandukanye ku bigendanye na ikoresho za FDC isozi zirimo gukora izi ngabo ziri muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo guhungabanya umutekano. Akazo karashobotse bya nyabyo ababarirwa muri 94 bose barangije kuva mu mwuka, yewe ni bombe karabutaka bakubiseho, yewe ibi byongeye kugaragaza indi nsinzi ikomeye cyane igihe ingabo za koalisiyo za FDC bose batarimo guha akanya ko gutekereza ingabo za M23 n'ibikorwa bihambaye cyane twagarutseho kwinjiyeho neza ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Turaje tukugeza amakuru y'ingenzi ku mirongo y'imbere ku rugamba, kongeye kubatumira abakunzi bakadasohoka mu bice muherereyemo byose, haba ibyo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Muze duhurira hamwe kuri izi page umutekano politiki na diplomasi. Mwibuka kudushyigikira mukanda subscribe munsi gato y'iyi video, like, share, comments ni ingenzi muri tujye tubana mu mabara yose. Nibyo koko ibintu bikomeje kudogera, yewe gakawa mugani gakomeje kuba ku ngabo za M23 bikomeje kugorana cyane ku buryo ngo buteye ubwoba cyane abasirikare ba M23. Bamwe mu basirikare bivugwa ko ari inasi za M23 baherutse gufatirwa muri santere ya Robert, ngaho bageragezaga kuneka akantu ku kandi ingabo za koalisiyo za FDC, ariko amakuru bakayafatirizaho neza. Mwese muri baba motari muzi neza babakomando, yewe baba bashaka akantu ku kandi muri tekanike nshya yo kwiga urugamba ndetse no kuneka, nabo bari babafatirijeho, yewe bamenya aho barara icyo barya kuva ku mutwe kugera ku maguru, barabatungura aho bari ngo bari gucura umugambi banatanga akantu ku kandi ku gisirikare cya M23. Bafatanywe ibikoresho birimo imbunda inini n'intoya ndetse na mashini gani, yewe yo ku rwego rudasanzwe, ndetse n'ikoranabuhanga rya gisirikare birimo ibyombo biremereye cyane ndetse n'akandi gakoresho neza neza bivugwa neza ko gatanga itumanaho aho byagoranye. Mwese muzi ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo zirimo kumanukana ibifaro bya bindi bya tata birimo ibigezweho bigenda bizimya network, ariko ako kaboro ka network katatangajwe izina ryako abenshi bayobowe bakita, ariko karangije kugera muri etat major y'igisirikare cya FDC, nako bakabafatanye bya nyabyo kugira ngo nibura bakoreshe indi minara atari ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, byose bongeye kubishyira hanze. N'amakuru y'ubutasi babakuyemo nabo, yewe bahatwaga ikiboko n'aby'imikino babuzwa hasi hejuru, ubu biracyabakomeranye bamamena hamazi bongera babakubita, yewe ngo barimo kwicuza cyane impamvu banetse iki gisirikare cya FDC. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, bimwe mu by'ingenzi birimo kubakurwamo bitangiye kugenda bisohoka mu bitangazamakuru bikomeye. African Reports yakojeje ibaba muri wino ubundi irandika ivuga neza ko abarwanyi ba M23 ibintu bibabesheje muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ni ibikorwa by'ubujura ndetse n'ubwicanyi, yewe bivugwa neza ko batu baba bafite tageti y'abantu runaka bari buze kwivugana, ibyo byose bigakorwa bakabyitirira ingabo za FDC. Ariko nanone
winjiye muri aya magambo akomeye cyane iki kinyamakuru African Reports gitangaje bihura neza neza n'ibyo abayobozi ba FARDC bamaze iminsi bakira mu biro byabo. Harimo iby'ubujura bukomeye cyane bwakorerwaga Igoma, ariko abakomando bihariye cyane bagatumaho yewe bakongera bagakora ikintu kizwi operation, nayo igarutseho ikomeye cyane. Bamwe baranyatwa afatwamo n'abarwanyi ba M23 ndetse n'abandi barwanyi bivugwa neza ko bataramenyekana uruhande barwaniraho, ariko nanone bigafatwa muri sensibilité yo kujisha ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, reka tugaruke muri operasiyo Rukokoma yaje kugaragara muri icyo kibaya cya Nyiragongo ubugira kane neza neza. Ingabo za M23 bongera kuzikora mu nda, bakubita akanyafu ku nda ibyiswe inshi ku matama, babereka neza ko ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo atari ubwabo, ndetse ngo n'ibyo barimo kugenda barwanira birimo ibyo kujirisha bikomeye cyane abaturage b'abanye Kongo. Byose byamenyekanye, ubu nta gihe cyo kubihanganira ngo kiri muri ubutaka bwa Kongo. Ingabo za Koaliso za FARDC zongeye ziri kusanya mu buryo bukomeye mu masaha ya saa cyenda, ubundi bafata indege ya Suko 25 yikoze ibicu ibanagamo ikibombe. Bari bazi neza ko abasirikare ba M23 nibaza kwirukanka bitewe n'iyo ndege ibanazemo ikibombe, baraza gusanganirwa n'ibindi bikoresho bikomeye cyane byari byazengurukijwe impande yabo. Abo bose ngo babazitiyemo bya nyabyo ngo ubundi babakiriza ikintu cyiswe amasasu ivumbi riratumuka, yewe baburaho bacira nayo bamira batangira kurengera mu myobo. Indege irongera yikoze ibicu, yari ifite coordinate za nyazo muri targeted, yewe abo barirwa kuri 94 bose basize ubuzima, ndetse ngo ubu nta marira ni menshi ku buryo buteye ubwoba. Ariko nanone bamwe mu barwanyi ba M23 bahunagiraga birukamwa ngo baje guhura n'uruva gusenya neza neza, nk'uko bari barangije kubasenyera ibirindiro nk'aho bidahagije bahise babanyata bya nyabyo. Ababarirwa muri 18 bose banyatiwe muri ambush ikomeye cyane y'ingabo z'Abarundi. Bivugwamo ko hari abitanzemo kuko ngo bari barambiwe neza neza ibikorwa birimo kubakorera rwa n'izi ngabo za FARDC muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibintu byarabahindukiranye, ya sosi bayishiramo incishi. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, mu butegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo niko bukomeje kugenda bugana neza inzira y'ibiganiro hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ubutegetsi Murangura, ariko nanone bigasa nk'aho birimo kugenda bikerenzwa bya nyabyo ng'iby'ibiganiro ngo bisa nk'aho bitabaho, ahubwo ng'ikintu kirimo kugenda kigaragara nuko uko ibiganiro bikomeza kuba ari nako ingabo za M23 zikomeza guhabywa ku mirongo y'imbere ku rugamba, yewe bigendanye n'imyanzuro babafatiye ari nako igenda ishyirwa mu bikorwa bikomeye. Felix Antoine Tshisekedi nyuma yo kuva mu gihugu cy'Ubushinwa akaba yakandagiye neza umunsi w'ejo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ku butaka bwe, yewe yongeye utumizaho inama Rukokoma, ariko nanone giteganyijwe kuba kuri uyu munsi ribuze kuganira neza neza ibikomeje kuba muri site ya Kivu y'Amajyaruguru ugendanye n'ibibazo by'umutekano, yewe ngashobora gufatwa n'indi myanzuro ikomeye. Ese baraza kubwira igisirikare cya FARDC kize kugabanya ibitero barimo kugaba ku ngabo za M23 cyangwa biraba nka bya bindi, ahubwo ibitero babyongeze ku rwego rwo hejuru cyangwa bongeremo imbaraga nyinshi cyane ngo ubundi bazitsinde muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo? Haravugwa neza ko ngo hari n'abaministri ngo Felix Antoine Tshisekedi yarangije gufatirizaho neza iby'amakuru yabo ku bigendanye no kugenda basahura ubutunzi muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu banga rikomeye baba bafitanye isano rikomeye cyane n'abarwanyi ba M23 ngo ariko bakamwigiraho abana beza. Ibyo byose ngo yarangije kubimenya igihe kirageze nabo mushobora kumva bitunguranye ngo abashize hanze neza neza
ubundi akabavana mu butegetsi bwe, guverinoma akongera kuyivugurura bya nyabyo. Ni amakuru akomeje kugenda yumvikana muri Razo Sosiyo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, guhinduranya abajenerali nabyo bishobora kuganirwaho. Ubundi ngo generali wamenyereye agace runaka, ngo hari igihe ngo n'abaturage b'ubwabo ngo bamumenyera bya nyabyo. Ibyo byose ngo bigateza ikintu cyiswe agasumburutso, ndetse ku mirongo y'imbere ku rugamba bose abasirikare bagakora ibyo atabategetse, bamwe bagatangira bakigira nyoni nyinshi. Ibyo byose ni ibyo bashaka guca yewe muri rwa rugamba rushya, ngo bakaza bafite amaraso mashya mu bigendanye n'ubutegekere mu buryo bukomeye. Ibyo ngaho bidahagije ngo bagakomeza bakongerera ikintu cyiswe ubushobozi buremereye cyane igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Nyuma y'igihe kinini bivugwa neza ko hari abarimo kwitozwa, ndetse bamwe batangiye no kuba bamenya gukoresha neza imbunda zigezweho. Command post ngo bo baragenzura akantu kandi muri surveillance, abacencuro umaze neza neza kubagira abasinia ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibyo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande,